Ibisukura pa, njyewe nza nica fu. Ibisuguhabya, njyewe nza ntwika show. Icyo ndi gusaba, mwana, jya undinda so imigozi bantega amazu yikere nk'abandi batageze, maze mpagere ntwike heshi mpamuri benshi nk'umusaza ere abateze ko nazima, maze basebe bategereze we maze bahebe. Twe nta byo kuryama, dukora amanywa tugakora nijoro, nta nkozi meni ntiwabona ikigoro. Iyo mbirimo fresh banahinduye n'indoro, nawe urabyumva bro. Ese ninde tunganya gucira bro? Amaji n'imbwa, intare ni njyewe. Reka kubaririza, abarapa ni benshi batwika, gusa njyewe ndakabiriza. Ibyo nkora bindimo, ntabwo njye matiriza. Banyita ishanyarazi, reba kuri ID bananyita Big cyangwa se BIG, uturuka Buyoga cyangwa se BYG. Umva muvandi, uraryura imenge, Big si nk'abandi, ibyiwe ni ubugenge, ari high ntari hasi. Umva nk'izo spege we hose barabazi, ibyanyu ni ubufege, njye ndimo nkora twiki. Umva nk'izo senge, GM drop, hey, hejuru cyane, GM drop nigga, imbere cyane, Big J nigga, nigga, nigga. Jemwe Drop yibarutse imanga, mwanya mfite wo kuryama sigikwama muramanga, izajya zikora gihanga. Bebe, I'm on genge, what do you wanna? This you wanna, you wanna sport, ugasubira class uhindura izo vasi ishaje kurusha inyusi karitende yose bakazi ko mfite boss, mfite ibi besi. Vuga igisura tugende cyangwa ngutere ipasi, zimane n'izo fasi kigwa amatage, yifuriza guhora mu matage. Dore icyo nshatse, nkora icyo upanze, bwajya gutsinda simera sijye nibo bizi bamenya ntandukanye namwe bingegera, ndiruka mugahagarara, kwigamuka shagarara, oya siniyemera. Umuhungu wo mu bipangu arabye nkango sode byarira iwanyu, banyita Drop, bara mu bipangu bidakunda bidatarunda, nawe urabyumva biti ndayumva ugatangira guhomva. Oya nagari ngombwa guhomva mbwa karaga isage risumbira inyobwa, wambuza kwinywera ikinyobwa, isheni idacika rabuvuze niba hari uwavuze ndamaze kuko nanibikaze. Utese urya, utese urya yupi, ntabwo ari stupid nigga, street BYG city nigga, P 2P. Yeah. Do you remember Mr. Listen, please, wait. Hey, hey. Umva nigga, amutayiga wikuguvuga n'akanimuvuguvuga usigarika kubiga nawe ukora nigga, burya no gain without pay. Adrian yatuma ndarahira n'isi neze kwitera imihini we byo nkora ngenda gake like Tony hari has no blessing, nzaharanira guhora ndi king man we. Umva ibirapira by'umwana w'ikinyesha ndamuvuga n'abibasabye guhana. Imana niyo nzanye, wowe wihakana, twe turakora, wowe urimo urakora we bamvuga n'abisinize kuparika hinjya n'ishoboza ry'isi kuba papa papa the best rap, aba papa papa ngo ni paparazzi, bavuga ibyo batazi mbita abasazi babanishoze. Ndacyafite akazi ko kurenga bintu n'insazi, winyita umusazi, iyi ni izo wezi y'ubucukumbuzi man we. Pesa love kuri wowe, injyana bikorera ntebyiri zinjyana nifashe cyangwa gayisatura amabuye like hama ibyo guhatana yarabihashuye bayibuze ndayibazani. Of course niyisetsa barushuke gahembura imihanda ya nakakaye nahita gacake nayo nasaranye itemba jijukira nkorera nubwo na benefit, but one time nzaba superstar man. Iyi niyo njyana ifite vision nubwo kudushyira down ariyo mission, abayikunda mu motivation adasibye bahaye permission yo kujyamamaza nation man we. One time tuzajya on top man, Mr. Bukalo Bukalo.